ko Yesu ari hafi, isi imurikirwe n'umucyo, maze Yesu agaruke. Nimusingize uwo mwana w'intama watambwe, nimwamamaze ko Yesu agiye kwima. Umwanya mwiza aho turimo twigira hamwe igitabo cy'intambara ikomeye, aho turimo twongera gusubira mu byigisho tutagiye kwiga bwa mbere, abenshi twagiye twiga, ariko kuba tugiye kubisubiramo kikaba ari igihamya cy'uko Imana ibona ko hari ibyo tutari tuzi, ikaba noneho yifuza kubitubwira mu bundi buryo, buhuye n'igihe dusohoyemo ndetse n'igihe tugiye kwinjiramo, kugira ngo ahari Imana ikuye igitwikirizo ku bitekerezo byanjye nawe, bibashe gutuma dufata ibyemezo bidasanzwe, ndetse tugire kuyishaka no kumaramaza mu mitima yacu bitandukanye n'umurongo twumviragaho ibintu. Imana rero dufashe muri kano kanya ubwo tugiye kwinjira muri iki cyigisho. Ni icyigisho cya gatanu, kivuga ibya Yohana Wycliffe. Imana idufashe cyane kugira ngo tugire ibintu dukuramo byadufasha kutwereka igihe tugiye kujya. Igitabo cy'intambara ikomeye ni igitabo ngira ngo nshishikarize umuntu wese muri iyi minsi, muri kino gihe kitari kirekire tubona isi isigaranye, muri kino gihe ibimenyetso byose byo kuza kwa Yesu Kristo birimo bigenda byisukiranya, ndetse ku buryo udashobora kubikurikiranya uko biri gusohora ngo upfe kubibasha. Ni iminsi nasaba umuntu wese kongera kwiga iki gitabo, kubera yuko ijambo ry'Imana ryagaragaje yuko iki gitabo gikwiriye kwigwa n'umuntu wese, kandi ko gikwiriye kugera ku muryango wose ndetse no mu bihugu no mu ndimi zose, kubera ko amakuru gifite ari amakuru afitanye isano n'ibihe biheruka ubwoko bw'Imana bugomba gucamo, kandi abantu ayo makuru baramuka bayamenye bikabatera kugira umwiteguro ukwiriye, maze ntibatungurwe. Muvandimwe wowe ukurikiye iki cyigisho, ndetse nawe Imana ishobora kuzaha amahirwe yo kucyumva mu bundi buryo, ndakwinginga cyane nkurarika kugira ngo ugira amahirwe yo kuba wakibona. Niba ushobora kugira amahirwe y'ukuntu iki gitabo wakiga, ugihereza umwanya muri iki gihe, ndakwinginga cyane, kandi Imana nikwinginga ibinyujije muri njye kugira ngo ugihereza akanya ukiga ucyitondeye, kuko gifite amakuru akureba, kandi ayo makuru kuyirengagiza uko byagenda kose ntibizabura kukugiraho ingaruka. Iki gitabo rero twakunze kureba ibyacyo, twarebye ikintu cya mbere cy'ingenzi twakunze kubona mu ijambo ry'ibanze, ariko mu gihe tutari twajya mu ijambo ry'ibanze, reka mbabwire umutwe w'icyigisho tugiye kwiga. N'icyigisho cya gatanu kivuga ngo Yohana Wycliffe. Uyu Yohana Wycliffe tugiye kureba ni umugabo w'umugorozi, ni umugabo wahagurutse mu gihugu cy'Ubwongereza, ariko uyu mugabo yahagurutse mu gihe cyari gikomeye cyane, kandi icyo gihe yahagurutsemo ni igihe mu minsi yashize neza, ariko uyu mugabo yahagurutse mu gihe cyari gikomeye cyane, kandi icyo gihe yahagurutsemo ni igihe mu minsi yashize. Mu byumweru mu byigisho bibiri bitambutse twabonye, mu byigisho bibiri bitambutse byatweretse iby'icyo gihe cyari igihe gikomeye cyane cy'umwijima. Twabonye yuko mu cyiciro cya gatatu ngo igihe cy'umwijima mu by'umwuka, igihe mu by'ukuri ubupapa bwamaze kuzana ibinyoma ku isi, maze itorero ry'Imana rikivangamo ibinyoma, ubupagani bukivanga n'ubukristo, Imana yabaye nk'ikanguye abandi bagabo twabonye, ariko abo bagabo umucyo bahagurukanye ntabwo bawucengeje neza ngo winjire, maze mu by'ukuri usakare kandi utangire umurikira isi mu buryo bukwiriye. Abo bagabo twabonye nabo bita abawaridensi. Abawaridensi batangiye bazamuka mu by'ukuri barwanya ubuyobe ubupapa bwari bumaze kwinjiza, uhereye mu kinyejana cya kane mu mwaka wa 321, igihe umwami Konstantino yahinduraga byinshi mu ijambo ry'Imana, nk'itegeko rya kane ry'isabato ndetse n'ibindi bintu byinshi twabonye. Mu myaka yakurikiyeho hazamutse itsinda ry'abo bita abavuduwa cyangwa se abawaridensi.
twabonye ibyabo yuko bazamutse bongera gushyiraho urufatiro rw'isabato, itegeko rya 4, kandi bashimangira neza ko nta handi umunyabyaha akwiriye kwiyungira n'Imana uretse muri Kristo Yesu, kandi bashimangira yuko Bibiliya ari rwo rufatiro rwo kwizera umuntu wese akwiriye gushingiraho adaciye ku ruhande. Ibyo bintu twabonye yuko muri icyo gihe ntabwo barebwe neza, twabonye uburyo abo bantu bahizwe ndetse barahigwa cyane. Ariko abo bantu nubwo bwose bari batangiye kuzamura ukuri muri ubwo buryo, ndetse tukabona yuko bari baratangiye gufata Bibiliya bakayicapa mu rurimi rwabo, abo bantu bakajya bakwira mu rurimi rwabo, abo bantu bakajya bakwirakwiza inyandiko aho bajyaga hose mu mirimo yabo. Abo bantu ntabwo bari bakageza umucyo ahantu hose mu buryo bukwiriye. Niyo mpamvu n'ubundi umwijima wari ukibuditse muri icyo gihe. Rero Imana ntabwo yari kurekeraho, ahubwo aho abantu bamwe babaga bameze nk'abacugikiye, Imana yitaka izamuriraho abandi bantu, maze abo bantu izamuriyeho bakamurika mu buryo bukomeye cyane butandukanye n'ubwo abababanjirije bari bageze, nabo bagakomerezaho bakakomeza kumurikira isi bayikura mu mwijima. Igihe abawaridensi bari babaye nk'abushije ikibi cyabo, hari ikindi kintu cyahise ko kibaho. Iyo turebye mu gitabo cy'intambara ikomeye ku ipaje ya 59 ku iparagarafe ya nyuma, niho tubona iparagarafe igaragaza mu by'ukuri ahantu abawaridensi bari basubikiye. Noneho tugahita ko tubona n'abandi bantu Imana yise n'undi muntu Imana kibasiye aba bantu bubahaga Imana bakihanganiye badatezuka. Abo ni abawaridensi kandi badakibakira bubaha umukiza wabo. Nubwo bari bugarijwe n'ibyo bitero byabahigaga ndetse no kwicwa bunyamaswa, bakomeje kohereza abavugabutumwa babo kugira ngo bajye kwamamaza ukuri kw'agaciro kenshi. Barahigwaga kugeza ubwo biciwe, ariko amaraso yabo yavomereraga imbuto babaga babirye, kandi ntiyaburaga kwera imbuto. Abo ni abantu b'Imana. Abo ni abantu bemeye guhara amagara yabo. Abo ni abantu bemeye kureka ibyo batunze byose, ariko bakarengera ukuri kw'ijambo ry'Imana. Abo bantu rero bakomeje bavuga ngo nguko uko ababoduwa cyangwa se abawaridensi bahanije Imana mu binyejana byinshi mbere yo kuvuka kwa Luteri, batataниrijwe mu turere twinshi, baribye imbuto z'ivugurura cyangwa se ubugorozi ryatangiye mu gihe cya Wycliffe. Uyu Wycliffe niwe tugiye kuganiraho mu cyigisho cya 5, ariko baravuze ngo batataниrijwe abawaridensi mu turere twinshi, baribye imbuto z'ivugurura cyangwa se ubugorozi ryatangiye mu gihe cya Wycliffe, zikarushaho kwamamara no gushinga imizi mu gihe cya Luteri. Urumva ko umwe yavagaho, Imana igahita kihagurutsa undi. Imana yabona ko uyahagurukije igihe cye gishize, Imana igahagurutsa undi agakomereza aho yaragejeje. Wycliffe arahaguruka, Luteri aza gukomerezaho. Bakomeje bavuga ngo kandi kugeza ku iherezo ry'ibihe zigomba gukomeza kwamamazwa n'abemera kubabazwa bose, bahorwa ijambo ry'Imana no guhamya kwa Yesu. Reka ngire mbabwire ikintu kimwe gikomeye inshuti zanjye. Ubu ni ubugorozi Imana yatangije uhereye igihe Roma yari imaze kubudika umwijima ku isi. Uhereye igihe reka ngire mbabwire ikintu kimwe gikomeye inshuti zanjye. Ubu ni ubugorozi Imana yatangije uhereye igihe Roma yari imaze kubudika umwijima ku isi. Uhereye igihe mu by'ukuri umunyabugome yari amaze guhishurwa, ari we mwana wo kurimbuka, nk'uko biboneka mu Batesalonike ba 2 igice cyaho cya 3 ku murongo wa igice cyaho cya 2 umurongo wa 2 wa Tesalonike igice cyaho cya 3 umurongo wa 8 ugakomeza. Igihe uyu munyabugome Paulo yavugaga yari amaze guhishurwa, nk'uko twabibonye mu mwaka wa 321 mu kinyejana cya 4. Noneho ibinyoma bigahita ko bikwira ku isi, ibyo bita purigatori, indulgensiya, gusenga abatagatifu n'ibindi byose n'isabato y'igihimbano y'icyumweru.
Imana nayo yari yifitiye abandi bantu bari bameze nk'abatazwi aho bari, ariko abo bantu irabahagurutsa. Bamwe muri abo ni abawaridensi, ariko abawaridensi bakoze uruhare rwabo maze baratugika. Noneho bari basoreje abandi tuzagenda tubona abo bita ba Huse na Jerome, abo bita ba Ruteri. Kandi ijambo ry'Imana rivuze iki? Ijambo ry'Imana hari amagambo rivuze hano, ayo magambo natwe dukwiriye kuzirikana kuko afite aho ahuriye natwe muri kino gihe. Baravuze ngo izo nyigisho z'ivugura n'ubugorozi zigomba gukomeza kwamamazwa n'abemera kubabazwa bose bahorwa ijambo ry'Imana no guhamya kwa Yesu. Nshuti muvandimwe, ndagira nkubwire yuko iki gihe turimo, kubera yuko isi imaze kwinjira mu gihe cy'umuhakanyi bukomeye, ubu ngubu isi yose iri kwikoranyiriza hamwe kugira ngo irwanye Bibiliya, ijambo ry'Imana, ndetse n'ibindi bitabo byose bisobanura ukuri kw'ijambo ry'Imana. Iki gihe rero isi ikeneye abantu bameze nk'aba bagorozi, bakongera kubaka ku rufatiro rwabo. Abo bantu bakaba mu by'ukuri badashobora gutinya no gupfa, ariko bagahamya ijambo ry'Imana batagabanyijeho na gatoya. Ibi bintu ntabwo mu by'ukuri ari kubw'imbaraga zacu nk'uko Zekariya yabivuze mu gice cya 4 ku murongo wa 5 yijeho na gatoya. Ibi bintu ntabwo mu by'ukuri ari kubw'imbaraga zacu nk'uko Zekariya yabivuze mu gice cya 4 ku murongo wa 6. Yaravuze ngo si kubw'imbaraga kandi si kubw'amaboko, ahubwo ni kubw'Umwuka Wera. Ndasaba Imana cyane muri iyi minsi ngo iduhe imyiteguro kandi iduhe gusenga ubudasiba dusaba imbaraga ya Mwuka Wera, kubera yuko isi yamaze kwinjira mu gihe gikomeye cyane, kandi turasabwa imbaraga nk'iy'aba bagabo turi kwiga bari bafite. Ntabwo mu by'ukuri ubukristo muri iyi minsi bukwiriye gushingira ku bintu by'ikigare. Ntabwo ubukristo bukwiriye gushingira ku bintu by'amagambo. Ubukristo bukwiriye kuba imibereho. Ijambo ry'Imana tuvuga rikwiriye ubu kwinjira mu bugingo bwacu, ku buryo iryo jambo ritatandukana natwe uko byagenda kose, kugira ngo iryo jambo umuntu atandukane naryo biba bingana no kuba uwo muntu avuyeho bakamwica. Turasaba Imana kugira ngo, tugomba gusaba Imana kugira ngo itugeze kuri urwo rugero n'iki gihe tugahangana n'ibintu bitwugarije. Ibintu bitwugarije ni ibintu abahanuzi batubanjirije nka ba Danieli ngo bagiye babyitegereza. Abo bantu bakaraba bakagwa hasi bakamara iminsi barwaye, bitegerezaga iby'ubwo bwami bwa kane, agahembe cyangwa se inyamaswa ya kane ngo yari iteye ubwoba. Abo bantu bakaraba bagahinda imishyitsi bakamara iminsi barwaye nk'uko mbibabwiye. Ariko biratangaje kubona ibi bintu biri gucurerwa, kubona ibi bintu bigiye kuba biri gutegurwa. Abariho muri kino gihe bameze nk'abihunikiriye, abariho muri kino gihe batari kujya ku mavi ngo basenge basabe imbaraga, bakumva wagira ngo ibyo bintu bazahangana nabyo mu mbaraga zabo. Ndagira mbabwiye ko ubu dukeneye gusenga tugasaba Imana imbaraga mu buryo budasanzwe. Igihe rero ubupapa bwari bugeze ku manywa yabwo y'ihangu, Imana nayo yizamuriye inyenyeri yayo muri icyo gihe cy'umwijima, nk'uko twabibonye ku ipaje ya ya 46 mu gitabo cy'intambara ikomeye. Baravuze ngo nyamara amanywa y'ihangu ubupapa bwari bugezemo yari ijoro ry'icuraburindi ku batuye isi. Ibyanditswe byera byasaga rwose n'ibitazwi, atari muri rubanda gusa, ahubwo no mu bapadiri. Iki kintu nababwiye yuko n'iki gihe tugisohoyemo, kuko uyu mupapa dufite, Papa Francis, ni umupapa uri kwinjiza amahame y'ubuyobe mu buryo budasanzwe. Kandi ubuyobe ari kwinjiza bumeze nk'uburi, ni nka kwa kundi ubona uruhira ruri gufatwa, kwa kundi ubona umuriro uri gucengera mu byatsi byumye. Afite uburyarya bukomeye cyane cyane ko ijambo ry'Imana ryahanuye uburyarya bwe muri Daniel igice cya 8, kuko bavuze yuko uwo mwami w'umunyamwaga uzima igihe ubwami bw'isi buzabwenda gushirira. Imbaraga ze ngo ntizizaba ari ize ubwe. Mbese izo mbaraga zizaba ari izande? Ibyashwe 13 ahagurutse giha intebe ubwo bwami maze buricara. Kandi ibi bintu nakunze kuyibabwira yuko iyo ijambo ry'Imana ngo ikiyoka cyarahagurutse gihe ubwami bw'ubupapa intebe buricara, kirangije kibuha n'imbaraga. Ibyo bintu ni ibintu byasohoye mu mateka byabaye mu mwaka wa 321, igihe umwami Constantine, umwami w'umupagani, yiyungaga n'itoro rya gikristo ry'i Roma, maze umuyobozi w'itoro ry'i Roma akemera gushukwa agahabwa kuyobora igihugu ndetse n'itorero. Nuko umwami Constantine
Constantine akava ku ntebe hagaguruka akava i Roma ku cyicaro cy'ubwami bwe bukuru bwatekaga isi yose akimukiraho bita Constantinople, umuyobozi w'itorero akicara. Igihe yicaraga ku ntebe y'ubuyobozi bw'ubupagani ari umuyobozi w'itorero, kandi ubwo buyobozi bwa Roma y'abapagani butaremeraga Imana, bwarasengaga ibigirwamana, bwarasengaga Satani. Mu yandi magambo, kwicara ku ntebe y'ubuyobozi bwa cyami yari yicaye ku ntebe ya Satani. Yarahagurutse maze umuyobozi w'idini aricara. Guhera icyo gihe rero nibwo ubupapa bwazamutse, umunyabugome arazamuka akwirakwiza ibinyoma bye, Imana nayo ihagurutsa abantu bo kuyivugira. None ubu turabona ibintu bimeze nk'ibyo, ubupapa bwarazamutse, Imana nayo izamura abantu bo kuyivugira, abawaridensi. Ariko nk'uko ijambo ry'Imana ribigaragaza mu Byahishwe cya 13, bavuga yuko iyo nyamaswa yavuye mu nyanja, igihe cyageze yagombaga kuzakomerega uruguma rwica, maze ubutware bwayo no gutegekesha igitugu ibihugu byose byo ku isi bigasa n'ibikomwe mu nkokora. Nk'uko abantu bose biga amateka history, ibyo bintu bose barabyize nko mu mwaka wa 3 primaire secondaire, ndabyibuka twiga ibyo bita revolution française. Twabonye uburyo ubwo buhanuzi bwasohoye, nubwo bwose abantu iyo biga amateka bataba bazi ngo ibyo bintu Bibiliya yarabivuze. Ariko akomeretse igihe General Berthier wa Napoleon yafungiraga Papa Pio wa gatandatu muri gereza i Valence, niho ubupapa bwabaye nk'ubutakaje imbaraga yabwo mu buryo bwo gutegeka ibihugu byose byo ku isi. Ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo urwo ruguma rwagombaga kuzongera gukira, maze ngo abari mu isi bose bagakurikira iyo nyamaswa bayitangarira bati, ninde uhwanye n'iyi nyamaswa kandi ninde ubasha kuyirwanya? Ayo magambo tuyabona mu Byahishwe cya 13. Ubu rero isi yose ikurikiye inyamaswa kandi iri kuyitangarira. Mu binyamakuru byo kuri Twitter naribabwiye, bari kuvuga bati nta wundi mupapa uri celebre nk'uyu mupapa Francis, ndetse bakamugiranya na Perezida Donald Trump ndetse na Barack Obama, bakavuga ati niwe wagakwiye kuba ijwi rya Amerika muri kino gihe. Inyamaswa isi yose iri kuyitangarira iyikurikira mu buryo budasanzwe. Rero kuba icyo kintu kiri kuba ni ikimenyetso cy'uko ubupapa bugeze ku manywa y'ihangu, ariko isi yose iri kuyitangarira iyikurikira mu buryo budasanzwe. Rero kuba icyo kintu kiri kuba ni ikimenyetso cy'uko ubupapa bugeze ku manywa y'ihangu, ariko ni n'ikimenyetso cy'uko ubu isi yamaze kujya mu mwijima w'icuraburindi. Kandi ubwo ni ikimenyetso cy'uko niba isi yinjiye mu mwijima w'icuraburindi, nk'uko mu gihe isi muri icyo gihe cy'itoro rya mbere isi yari igiye mu mwijima w'icuraburindi, maze Imana igahagurutsa abagorozi, umugorozi bita Wikilife, kandi uyu mugorozi yitwa inyenyeri y'umuseke y'ubugorozi. Niko natwe mu gihe isi tuzi umwijima, Imana igomba guhagurutsa inyenyeri muri ino minsi zikamurikira abatuye isi zikabakura mu mwijima. Mbese tuti muvandimwe, ushobora kujya imbere y'Imana maze ugasaba Imana kugukoresha uyu murimo umeze nk'aho urenze umuntu? Mbese ushobora kwemera yuko Imana yagutoranya, cyane ko yagiye itoranya n'abandi, yagiye itoranya n'abantu b'abarobyi, abantu babonaga ngo umwijima bakawuvamo? Ibyo bintu reka mbabwire, nigeze nsoma amagambo mu gitabo cyarengera ubuzima. Baravuze ngo iyo Imana ijya gutoranya umuntu, ntireba ku buhanga afite, ntireba ku buranga bwe, ntireba ku kimero, ntireba ku bukungu afite. Icyo Imana gusa yirebera ni ukureba ikavuga ngo mbese uyu muntu mu by'ukuri azagira umutima woroshye wemera ko ibyanjye mbasha kubimushyiramo. Iyo Imana isanze umuntu afite umutima uyoroheye, ikabona umuntu azemera ko ibyaye ibimushyiramo, ikabona uwo muntu ntazashyiramo inyurabwenge z'ab'isi, Imana uko uwo muntu yaba ameze kose iramuhamagara, maze ikamukoresha ibyo abanyabwenge b'isi badashobora kugeraho. Reka turebe iby'uyu mugorozi wiswe inyenyeri yo mu Reka turebe iby'uyu mugorozi wiswe inyenyeri yo mu gitondo y'ubugorozi. Yohana Wycliffe ubundi niwe muntu mu gitabo cy'intambara ikomeye, niwe muntu ugaragara nk'umuntu mu by'ukuri wasembuye ubugorozi mu buryo bw'ibigaragara. Abawaridensi babaye nk'abakomyeho gake, ariko noneho bahita ko bacira inzira iyi nyenyeri yaje noneho imurika neza
kubera yuko igihe abadensi bahagurukaga ubupapa nabwo bwakajije umurego butangira kwica abantu. Igihe bwabicaga abantu bamwe batangiye gusa n'abagira ubwoba, maze Imana ihagurutse iyi nyenyeri yahuranye uwo mwijima mu buryo buteye ubwoba, kandi umucyo ukwira ahantu hose. Baravuze ku iparagrafe ya kabiri, uyu muntu bita Wycliffe yari umwongereza ariko bavuze amagambo akomeye cyane. Baravuga ngo paragrafe ya kabiri ku ipaji ya 60, mu kinyejana cya 14 mu Bwongereza harashe inyenyeri yo mu rukerera y'ubugorozi. Ntabwo Yohana Wycliffe yari integuza y'ubugorozi mu Bwongereza gusa, ahubwo n'ahandi hose harangwaga ubukristo. Kutemera inyigisho z'Iroma kwe gukomeye ni kwari guteze kwibagirana. Uko kurwanya izo nyigisho kwatangiye urugamba rwagombaga gutuma habaho ukishyira ukizana kw'abantu ku giti cyabo, amatorero ndetse n'ibihugu. Umva ndeka nkubwire, ndajya nkubwire yuko uyu muntu bita Yohana Wycliffe, ushobora kwibaza ati mbese Yohana Wycliffe ahagarariwe nande muri iyi minsi? Yohana Wycliffe ndajya nkubwire yuko umurimo wa Yohana Wycliffe bawugiranyije n'umurimo wa Yohana Umubatiza, kandi ijambo ry'Imana ritubwira yuko muri Malaki cyaho cya 3 Yohana Wycliffe ndajya nkubwire yuko umurimo wa Yohana Wycliffe bawugiranyije n'umurimo wa Yohana Umubatiza, kandi ijambo ry'Imana ritubwira yuko muri Malaki cyaho cya 3:23 Malaki yahanuye ubuhanuzi aravuga ngo dore nzaboherereza umuhanuzi Eliya umunsi w'Uwiteka ukomeye kandi uteye ubwoba utaraza. Uwo niwe uzasanganya imitima y'abana n'iyabase kugira ngo ntazaza nkarimbuza isi umuvumo. Kandi iyo turebye muri Yohana cya 11 Yesu Kristo yigeze avuga ku by'umuhanuzi bita Eliya. Icya mbere cyo Eliya wabaye mu mateka hari Eliya wita Ishubi, uwo no mu gihe cy'Abisiraheli. Malaki yaje kuvuga ubuhanuzi ko hazaza undi Eliya, kandi igihe avuga ubwo buhanuzi Eliya wita Ishubi igihe cye cyari cyararangiye, ariko avuga ko hazaza undi muntu bita Eliya umunsi w'Uwiteka utaraza agasanganya imitima y'abana n'iyabase. Yesu Kristo muri Mateke cya 11 aza guhamiriza kureba abantu bambaye imyenda ibembekereye. Yesu Kristo arabwatereka mbabwire, burya mwawushije intego, mwagombaga kumva uwo Yohana ari guteguriza, kandi mukaba mwiteguye kumwakira mu mitima yayo. Atariko abambaye imyambaro ibembekereye babibwami ntabwo baba mu butayu. Mwagombaga kujya mu butayu mufite ikindi kintu mugiye kurebayo. Iki ni ikibazo gikomeye cyane abantu bakwiye kwibaza muri iyi minsi. Mu butayu hari kumvikanira ubutumwa, abantu benshi cyane ukabona bahuruye. Ndajya mbabwire yuko mu butayu hagereranywa n'ahantu hariho hose. Hashobora kugereranywa no ku mbuga nkoranyambaga, hashobora kugereranywa no ku mazumu, hashobora kugereranywa n'ahantu hariho hose. Yohana ari kuvugira ubutumwa aho hantu, kandi ateguriza inzira yo kuza kwa Yesu Kristo kugira ngo abantu ategure abakiranutsi. Ariko ikintu gitangaje, abantu bashobora kubazwa amagambo nk'ayo Kristo yabajije abantu ngo mwajyangwe mu butayu n'iki? Kuza kwa Yesu Kristo kugira ngo abantu ategure abakiranutsi. Ariko ikintu gitangaje, abantu bashobora kubazwa amagambo nk'ayo Kristo yabajije abantu ngo mwajyangwe mu butayu n'iki? Mbese kwari ukwirebera urubingo ruhungabanywa n'umuyaga? Kwari ukwirebera abantu bafite imyambaro ibembekereye? Yohana, Yesu Kristo yaravuze ngo niba mutari mubizi niwe Eliya wahanuwe. Rero Eliya, Yohana Umubatiza yaje ari Eliya. Ariko muri no minsi yacu ya nyuma, kubera ko kuza kwa Kristo kwagombaga kuba mu buryo bubiri, bwa mbere yaje ari Mesiya ku muzo wa mbere, ariko bwa kabiri agomba kuza ari umwami w'abami n'umutware utwara abatware, aje guhangura ingoma zo kwisi kugira ngo yimike ubwami butazahanguka. Kandi Danieli yamugerageje n'ibuye ryakubise ku gishushanyo Nebukadinezari yarose rigakuraho amami yose, iryo buye rikiganzura rikuzura zose zigiye kuba umuyonga. Rero mbere y'uko Yesu Kristo agaruka, n'ubundi hagomba kuboneka integuza. Iyo Malaki yavuze umuhanuzi Eliya usanganya imitima y'abana n'iyabase kugira ngo abantu batarimbuzwa n'umuriro ugiye kuzajya Satani n'abemeye kumukurikira, nyamara utarigeze ubategurirwa. Eliya rero
ku nshuro ya gatatu agomba guhagararirwa n'abantu bagomba kuvuga ubutumwa muri ino minsi ya nyuma bararikira abantu gusohoka muri Babuloni. Ariko abo bantu umurimo wabo uzaba umeze nk'uyu mugorozi tugiye kwiga bita Yohana Wycliffe. Gushira amanga k'uyu muyobozi niko abantu bazabashiza amanga, kuvuga ukuri adakebakeba niko abantu bazaba bameze, kugira ibyanditswe umuyobozi nyamukuru mbere y'ikindi kintu cyose niko abantu bazaba bameze. Dore ukuntu bavuze kuri Yohana Wycliffe bamugereranya n'umuntu bita Yohana Umubatiza, kandi natwe bitwereka yuko niba koko tuvuga ko turi ba Eliya ba gatatu tukwikuru mbere y'ikindi kintu cyose niko abantu bazaba bameze. Dore ukuntu bavuze kuri Yohana Wycliffe bamugereranya n'umuntu bita Yohana Umubatiza, kandi natwe bitwereka yuko niba koko tuvuga ko turi ba Eliya ba gatatu tukwiriye guhagarara nk'uko uyu mugorozi yahagaze, kuko yagira umurimo wageranyijwe n'uwa Yohana Umubatiza. Paje ya 69 muri kino gitabo, muri kino kigo turi kwiga, baravuze ngo Yohana Wycliffe yasohotse mu mwijima w'igihe cy'imyaka y'umwijima. Nta wundi muntu wigeze abaho mbere ye ngo Wycliffe ahere ku murimo maze atunganye umurimo w'ubugorozi. Yahagurutse nka Yohana Umubatiza kugira ngo arangize inshingano idasanzwe. Yari integuza y'igihe gishya cyari kigiye gutangira, nyamara mu migendekere y'ukuri yigishije harimo ubumwe no kuzura abagorozi bamukurikiye batabashije kurenzaho, kandi bamwe ntibanabigezeho haba no mu myaka magana menshi yakurikiyeho. Urufatiro yashinze rwari rugari kandi rwimbitse, imiterere yarwo yari inoze ari nta makemwa, ku buryo abamukurikiye batakeneye kurusubiraho ngo bongere kurwubaka. Yohana Wycliffe yari ahagaze mu mwanya umurimo wari umaze nk'umurimo wa Yohana Umubatiza, kandi natwe umurimo wacu ugomba kumeze nk'umurimo wa Yohana Umubatiza. Rero mu gihe twiga Yohana Wycliffe umwige neza, ariko ureba yuko amahame yaranze uyu muntu w'Imana niyo mahame akwiriye kuturanga niba natwe turi mu mwanya wa Yohana Umubatiza wa Eliya wa gatatu. Yohana Wycliffe ni umuntu utangaje cyane, kandi ni umuntu w'Imana, ni umuntu mu by'ukuri wabayeho ahagararira Imana. Ntabwo turi busoma amaparagrafe yose, ariko turagenda tureba kuri uyu muntu w'Imana, turebe ibintu bishobora kudukangura, turebe ibintu bishobora gutuma twibaza, maze tukareba mu by'ukuri ahantu twabateba niba mu by'ukuri twaba turi mu mwanya wo guhagarara nkabo, cyane ko twe tugiye guhura n'ibintu bikomeye birenze iby'aba bantu bahuye nabyo. Kugira ngo ibi bintu tubirebe, reka dusubire gatoya, tuzajya twiga dusa nk'abasubiye inyuma. Reka dusubire gatoya ku ipaji ya 13, amagambo twabonye mu ijambo ry'ibanze, kandi aya magambo yanditswe n'umuja w'Imana nyirizina, yanditse amagambo akomeye cyane kugira ngo mwumvishe igihe tugiye kujyamo, ntabwo ari amagambo yanjye. Yaravuze ku ipaji ya 13, avuga amagambo ameze ngo yaravuze ngo paje yaho ya 13, paje ya 14 mwihangane, paragrafu ya 2. Mu ntambara ikomeye heruka Satani azakoresha ayo matwara agaragaza uwo mutima w'ubugome, n'ubundi uwo mutima w'ubugome azongera gukoresha, kandi aharanire kugera kuri izo ntego ze nk'uko yabigenje mu bihe byashize. Ibyabayeho kera nibyo bizongera bibeho, uretse ko intambara yo mu gihe kizazayo izagaragaramo akaga gakaze iyi si itigeze inyuramo mbere hose ngo izagaragaramo akaga gakaze iyi si itigeze inyuramo mbere hose. Elena White ku ipaji ya 135 mu gitabo cy'intambara ikomeye yaravuze ngo igihe cy'amakuba atigeze kubaho kiradusatiriye, kidusaba kuba dufite indi mibereho itandukanye nk'iyo dufite ubu, yayindi ngo abantu benshi bahinyura bagira ihinyu batazapfa bagezeho. Arangije aravuga ngo bibaho kenshi k'amakuba mu by'ukuri agwa ku bantu abituyeho yisukiranya, ngo ariko ibihe tugiye kwinjiramo, ibyo umuntu abwirwa ndetse n'ibintu umuntu ajya areba wenda by'ubugome abantu bakorerana kuri ino si, ngo biri munsi cyane y'ukuri kw'ibintu bigiye kubaho. Aravuga ngo icyo gihe naho Nowa, Yobu ndetse na Danieli bakiba munsi cyane y'ukuri kw'ibintu bigiye kubaho. Aravuga ngo icyo gihe naho Nowa, Yobu ndetse na Danieli bakibamo, gukiranuka kwabo kwakiza ubwabo bugingo gusa, haba umuhungu wabo cyangwa umukobwa wabo ntabwo bwabakiza
bakiza ubwabo ubugingo gusa. Niyo mpamvu ubu ngubu tugeze mu gihe aho mu by'ukuri umubyeyi akwiriye gushaka ububyutse bw'umutima ku giti cye. Tugeze ku gihe aho umugabo mu muryango akwiriye gushaka ububyutse bw'umutima ku giti cye. Tugeze mu gihe aho abana bakwiriye kumva ibintu byo kujenjeka bakabivamo bagashaka ububyutse bw'umutima ku giti cyabo. Kubera yuko buba bidatinze hari ikintu kijya kimbabaza cyane iyo nkibutse. Hari amagambo ari mu cyisho kivuga ngo ijwi rirenga mu gitabo cy'inyandiko z'ibanze ku ipaje ya 217 kugeza 220, aho bavuga uburyo Yesu Kristo namara kuva ku ntebe y'imbabazi ngo abana bazatangira kurira ababyeyi babo, kandi ababyeyi nabo bazatangira kurira abana babo kwihana. Ngo ariko ngiye bazaba bari kuvuga ibyo bintu, ngo ababyeyi bazaba bari kurira abana babo amarira y'ubuheruka, kandi n'abana nabo bazaba bari kurira ababyeyi bananiranye amahera y'ubuheruka. Abagabo bazaba bari kurira abagore babo banze kumva ijambo ry'Imana amarira y'ubuheruka, n'abagore nabo bizaba bimeze gutyo ku bagabo babo. Maze ngiye abantu bazaba bari gutaka ngo babe bahabwa n'icyigisho kimwe ngo bihane, ngo bazumva ijwi ribwira imitima yabo ngo byaratinze cyane bikabije. Mbese abantu ubu ntibashaka Imana bigishoboka? Mbese kuki abantu batajya bigira ku mateka y'ibintu biba byarabaye, maze ngo ibyo bintu bibatere noneho kugira amakenga? Ikintu kimbabaza kandi kikambabaza cyane ni uburyo ibintu biba byaragiye biba nk'ibyo mu gihe cy'umwuzure, ariko n'ubundi ukabona ikibanza abantu batsindiweho nicyo tugiye kongera gutsindirwaho. Ubu ngubu urabwira abantu gushaka Imana bigishoboka ngo bayishakane umutima wabo bose, ukabona abo bantu bagusetse bagukobye bakavuga bati uyu mwuzure, ariko n'ubundi ukabona ikibanza abantu batsindiweho nicyo tugiye kongera gutsindirwaho. Ubu ngubu urabwira abantu gushaka Imana bigishoboka ngo bayishakane umutima wabo bose, ukabona abo bantu bagusetse bagukobye bakavuga bati uyu muntu ni umwaka. Mbese ibyo bintu bita ko bisubiza mu gihe cyo kwa Nowa, kandi ibi bintu biratangaje kandi birababaje cyane. Ibihe tugiye kwinjiramo ni ibihe bikomeye cyane, nibyo ndi kubabwira. Ndajya nkubwire inshuti muvandimwe unyumva, ukeneye gushaka umwiteguro, kandi ibi bintu ntubyita amagambo yo gukabya. Nunabyita amagambo yo gukabya, bitegereze, mera nk'umuntu utegereje uburyo agafilime karangira. Mera nk'umuntu we utegereje kureba iherezo ry'aya magambo turi kuvuga. Uzabibona kandi ntibitinze, kandi abantu bazibuka mu by'ukuri. Abantu bazashaka gukora ibintu igihe cyasoje. Baravuze ngo paji ya 13, mu myaka 600 hose kibi umunyambaraga wahoze ari umukuru w'abamarayika b'Imana yirunduriye mu murimo wo kuyobya abantu no kubarimbura, kandi ubwenge bwagutse bwa Satani n'ubucakura yungutse ndetse n'ubugome yakusanyije muri izo ntambara zamaze igihe kirekire azabisuka ku bantu b'Imana mu ntambara iheruka kugira ngo abarwanye. Muvandimwe, ubu ntitwari dukwiriye gusenga Imana ngo ikaduha imbaraga? Mbese niba turi kubona mu by'ukuri umwanzi ari kutwubakaho uruzitiro, kuki twebwe tutari kujya imbere y'Imana ngo tuyake imbaraga? Yohana Wycliffe page 31 paragrafu yawe ya 3 bakomeje baravuga ngo, baravuze ngo ikindi kintu kibi umugorozi Wycliffe. Yohana Wycliffe page 31 paragrafu yawe ya 3 bakomeje baravuga ngo, baravuze ngo ikindi kintu kibi umugorozi Wycliffe yarwanyije igihe kirekire akoresheje imbaraga nyinshi ni ishyirwaho ry'ibigo by'abapadiri batagira umutungo wabo bwite, ahubwo basabirizaga. Abo basabirizi bari benshi mu Bwongereza kandi bacaga intege ugukomera no gukungahara by'ibihugu. Ingamba, uburezi n'umuco mbonera byose byagezweho n'ingaruka zabyo. Imibereho y'abapadiri yo kutagira icyo bakora no gusabiriza ntabwo yamungaga umutungo wa rubanda gusa, ahubwo yanateye urubyiruko rushoboye gukora kuba imbura mumaro. Ibi byose ni ibintu umugorozi Yohana Wycliffe yaje arwanya i Roma. Kandi Yohana Wycliffe mwibuke yuko yari umukatolika w'imbere, yari yarigishijwe inyigisho z'i Roma mu buryo budasanzwe. Yohana Wycliffe yemeraga ko papa ariwe muyobozi w'ikirenga uhagarariye abandi bayobozi bose b'idini, ariko igihe mwuka w'Imana yaramaze kumumurikira, Yohana bashoboraga kumushyiraho yose. Iyo ni imbaraga y'Imana. Iyo niyo mbaraga nge nawe muri iyi minsi dukeneye. Iyo niyo mbaraga dukeneye kwishingikirizaho, kandi
kandi Imana irifuza yuko iyo mbaraga ibi yacu. Imana iradusaba kujya ku mavi cyane tugasenga. Nshuti bavandimwe, ibi bintu umuntu ashatse rwose umva, sinzi ukuntu umuntu yabivuga, ariko ibintu bigiye kubaho, biturengeje ubushobozi bantu b'Imana. Ibi bintu turabivuga mu nyandiko tukumva bifite uburyo bijya koroha, ariko ibi bintu nibisohora, ndababwiza ukuri ko bifite ubukana, kandi ibi bintu bizamera nk'ibitunguye abantu bose bazahita ko baherera mu ruhande batigeze batekereza, kuko batigeze baba. Ibi bintu bizamera nk'ibitunguye abantu bose bazahita ko baherera mu ruhande batigeze batekereza, kuko batigeze baba maso ngo basabe imbaraga. Ibi bintu icyo bizatugendekera nk'ukuntu Petero byamugendekeye. Buryo umuntu bita Petero yaratunguwe, buryo umuntu bita Petero ntigeze yumvisha ibintu bizamubaho, buryo azamuyakana ngo uyu muntu simuzi. Petero yabonye ibintu bibaye birenze ubushobozi bwe, ahitamo kumwihakana. Uba abantu ntibazi igitutu bazotswaho, uba abantu babona bari kwisomera igice kimwe ku munsi cy'ijambo ry'Imana bukira batanatekereje ku Mana, barangiza bakavuga ngo bategereje ngo kurenganyirizwa Imana, bakagira ngo ibyo bintu bibwira ni kuko bizagenda. Ariko ubisi Satani n'abambari be barimo bariga ubugome wowe udashobora kwiyumvisha. Ni ibintu bizagushyirwa imbere y'amaso. Kwizera kujegajega kose kukagushiramo, hagasigara ibitanyeganyezwa gusa. Hagasigara abantu n'ubundi bari barafashe ubugingo bwabo, iby'isi bakabifata nk'abafashe amazi. Abantu iby'isi bidashobora gukoresha icyaha na kimwe, ahubwo kugira ngo bakore icyaha na kimwe hejuru y'iby'isi, ibyo by'isi byose bakaba barageze ku murongo wo kubijugunya. Naho umuntu wese ubu ngubu ushobora gukoreshwa icyaha n'iby'isi, uwo muntu ndagira mbabwire yuko niba atekereza ko ashobora kuzacibwa umutwe kubw'ukuri kw'ijambo ry'Imana, niba akazi kataratumye umuntu mu by'ukuri, niba umuntu yarihakanye ukuri kubera akazi, kubera amafaranga runaka make cyane ahembwa y'umushahara, umuntu yarihakanye ukuri kubera akazi, kubera amafaranga runaka make cyane ahembwa y'umushahara, bakamubwira bati ibi bintu utabikora turakwirukana, ibyo bintu akabyihakana. Biratangaje kubona umuntu avuga ko bazamuca umutwe azira ukuri. Akazi nta muntu kaba kakozeho, nta n'amaraso kaba kavushije umuntu. Ni ukukubwira ngo wowe niba udashaka gukora ibi igendere, kandi icyo kintu mvuze ni akazi gusa. Ariko uba abantu benshi cyane bavuga ko bazahagararira Imana, kandi n'utuntu tworoshye batarashoboye kwihagararira. Iki kintu tuba turi kukiga ikijo kugira ngo abantu batekereze neza, batekereze igihe byabafata bari kumwe n'Imana, Imana ikabahereza imbaraga. Barakomeje baravuga, tujye ku ipaje ya 63, paragrafu ya 2. Uyu mugorozi Wycliffe yari yazamukanye ubugorozi mu buryo budasanzwe, maze atangira kwigisha ukuri kw'ijambo ry'Imana, asenya ibinyoma by'ubupapa ndetse n'ibintu bakoraga bitari byo. Ku ipaje ya 33 Wycliffe yatangiye kwandika no gukwirakwiza inyandiko zivugurura abapadiri, nyamara ntiyifuzaga cyane kujya impaka nabo, ahubwo yari ashishikajwe no kwerekeza intekerezo z'abantu ku byo Bibiliya yigisha no kuba yandikishije. Yavuze ko uretse n'abapadiri basanzwe na papa ubwo adafite ubushobozi bwo kubabarira ibyaha cyangwa ubwo guca umuntu mu itorero, kereka uwo muntu ubwe abanje kwizanira gucirwaho iteka n'Imana. Nta bundi buryo bwiza yajyaga gukoresha asenya gahunda iremereye ityo y'ubuyobozi bw'iby'umwuka yashyizweho na papa, kandi yari yaragize imbohe miliyoni nyinshi z'abantu. Ubupapa bwari bwarihaye itegeko ngo ryo guca abantu ndetse no kuvuga yuko ngo bushobora gutanga imbabazi. Ariko ibi bintu byose Wycliffe amaze guhishurirwa, ndagira ngo abwire ko Satani ari kugenda yinjira no mu itorero ry'Imana, kugeza ubwo abantu bashaka gukangisha ikintu cyo guca
kugeza ubwo ubu ngubu umuyobozi w'itoro ry'Imana bamwe hari ikintu bamaze kwiyimikamo aho kugira ngo bafate igihe mu by'ukuri barebe ibintu umuntu ari kuvuga babigiranye n'ijambo ry'Imana, ahubwo umwuka w'ubupapa ugenda urushaho kugenda winjira mu bantu, umwuka wa gifarisayo, kugeza ubwo uvuga ikintu utaba ugihujeho n'umuyobozi rimwe na rimwe agahita agafata icyemezo cyo kuguca no kuguheza. Ariko ibyo bintu ni ubupapa, nta muntu ukwiriye guhezwa mu gihe ijambo ry'Imana atari ryo ubwaryo rishobora kumuciraho iryo teka. Iyo umuntu akoze icyo kintu, umuyobozi uwo ari we wese n'umwanya aba arimo wose agomba kumenya yuko uwo ni umwuka wa gifarisayo kandi ni umwuka w'ubupapa. Ntabwo umwuka wa giprotestant ukora gutyo. Umwuka wa giprotestant ugenzuza ibintu byanditswe byera kandi ibyo bintu byaba bifite urufatiro mu ijambo ry'Imana. Abantu ntabwo umwuka wa giprotestant ukora gutyo. Umwuka wa giprotestant ugenzuza ibintu byanditswe byera kandi ibyo bintu byaba bifite urufatiro mu ijambo ry'Imana, abantu bose bakabiyoboka. Abantu bose bakabiyoboka. Abantu bose bakabiyoboka. Umugorozi Wycliffe yarakomeje kandi ajya amabwe ko kuri iki kintu tubonye ngo yakwirakwizaga inyandiko. Niyo mpamvu dukeneye ubu ngubu gutangira gucapa. Bavanywe ndabinginze ngo mureke dufate inyandiko, nimureke Imana yikorera umurimo kuko yarabisezeranye n'isezerano. Baranditse ngo dukeneye gukwirakwiza inyandiko zicapye ziriho ubutumwa bugufi tukazikwirakwiza ahantu hose. Nimureke uwo murimo tuwukore, Imana yirawerekeza n'abamarayika bayo. Nimureke twandike ubutumwa bugufi bw'iby'iminsi turimo ndetse n'ibihe tugiye kwinjiramo, kandi twakoze na audio yayo tuzayiha abantu bose biteguye kwikwirakwiza hashoboka hose kugira ngo abantu bakurwe mu bujiji no mu minyururu ya Satani. Abantu nibafata uwo murimo, aho bajya mu masoko batangire batanga inyandiko, aho bahura na bagenzi babo ku mashuri babahereze, abaturanyi babo babahereze, aho bakorana mu kazi babahereze inyandiko, maze basengere ibyo bintu mwuka w'Imana akora umurimo. Nasomye amagambo avuga ngo abantu bazahita kubafata ibirindiro, ngo ariko ubwo bazabona ibyanditse muri izo nyandiko bisohoye umurongo ku murongo, bazamenya yuko abantu bababwiye ibintu biturutse mu ijuru bitari ibintu byabo, maze abo bantu bafata icyemezo bave mu butware bwa Satani. Ndagira amabwire ko ubu Satani ari gukora ngo ahitana abantu benshi cyane, ariko Imana nayo irifuza yuko abantu bayihagarariye bihuta cyane, maze bagakura abantu bagiye kurimbuka mu maboko ya Satani. Reka tugende twihute tujye, reka tugende twihute tujye ku ipaje ya 64. Iyo turebye ku ipaje ya 64 tubona ikintu gikomeye cyane, ariko reka tujye ku ipaje ya 65. 65 iyo turebye tubona mu by'ukuri uyu muntu bita Wycliffe yakoze umurimo ukomeye cyane, kandi amaze gukora umurimo ukomeye cyane tubona yuko byasoje bahagurukiye kumurwanya, bahagurukira kumurwanya. Ariko igihe yakoraga uyu murimo Imana yaramuhiriye cyane kugeza ubwo Yohana Wycliffe kuko yari n'umuntu wize, byarazamutse kugeza ubwo ngo yageze ibwami, umurimo ugira n'ibwami, ndetse bamugira ambasaderi, ndetse bamugira umuyobozi ushinzwe ibyobokamana ibwami. Mu by'ukuri itoro Kiliziya Gatolika ry'i Roma rimukorera ikintu cy'ubugambanyi, bakajya bamurega bakamutumiza mu nkiko nk'uko mubona muri kino gitabo. Bamutumije ahantu henshi cyane kugira ngo ajye kuburana, kugeza ubwo noneho baje no kumutumiza mu nkiko 3 ngo yiregure. Ariko icyo gihe hano amagambo arimo hano ku ipaje ya 64 agaragaza ko ngo Wycliffe yari amaze igihe kirekire kubera gukora umurimo cyane, kubera amashuri menshi yari yarize, no kubera ngo abantu bamurwanyaga byageze igihe ngo umubiri ucika imbaraga, maze atangira kurwara indwara yo kugagara. Icyo gihe rero ku muzo wa nyuma ngo yaje guhamagarwa mu nkiko 3 za Roma zafataga ibyemezo bikomeye cyane. Umuntu wese wakanaga ko papa ari umuyobozi w'ikirenga, aho yafatwaga bakamanikwa ku mpamvu ndetse bagatwikwa. Maze bari Wycliffe ntabwo mu by'ukuri ngo aho hantu yagiyeyo, ariko mu kutajyayo kwe si uko yari yagize ubwoba, ahubwo nuko muri icyo gihe yari afite ubwo burwayi
maze Yohani Wycliffe yandika urwandiko arwandikira papa. Rwari urwandiko rukomeye cyane. Urwo rwandiko yanditse ndagira ngo ndugusomere. Yaravuze ngo nukuri nishimye cyane kuba mbonye uburyo bwo kumenyesha umuntu wese ibyo kwizera kwanjye, ndetse by'umwihariko kubimenyesha umwepiskopi mukuru w'i Roma papa, kuko nzi ko ibyo nizera bitunganye kandi ari ukuri. Nawe arahamya uko kwizera anezerewe cyangwa ni kuba ari ubuyobe. Ubwa mbere niringira ko ubutumwa bwiza bwa Kristo bukubiye hamwe amategeko y'Imana. Nemera ko niba papa ari we uhagarariye Kristo ku isi, akwiriye kubahiriza amategeko y'Imana kurusha abandi bantu bose, kuko kuba mukuru mu bigisho ba Kristo bidashingiye ku byubahiro by'isi, ahubwo bishingiye ku gukurikiza Kristo neza mu mibereho ye n'imigendere ye. Yohana Wycliffe reka mbabwire ni magambo n'ubundi yari yaravugiye mu byubahiro by'isi, ahubwo bishingiye ku gukurikiza Kristo neza mu mibereho ye n'imigendere ye. Yohana Wycliffe reka mbabwire ni magambo n'ubundi yari yaravugiye imbere y'abantu bakomeye cyane bari bamuhagurukiye, maze mwiyumvire uku guhamya k'uyu muntu w'Imana n'ubudahemuka no gushira amanga yari afite. N'ubundi igihe bahamagaraga Yohana Wycliffe mu rukiko, hari amagambo akomeye cyane yabwiye abantu. Hari amagambo hano ngira ngo nsome ku ipaje 35, paje 35. Baravuze ngo umugorozi Wycliffe yateze ubwo hano bari barimo bamuburanya, ni paragrafe yaho ya gatatu, paje 35. Abahagarariye ibigo bine by'idini hamwe n'abayobozi bane mu butegetsi bwa leta baraje bakikiza uwo bibwiraga ko agiye gushiramo umwuka. Baramubwiye bati dore ugiye gupfa. Yohana Wycliffe ngo igihe cyarageze, ubupapa baragenda baramwegera bavuga bati ubwo agiye gupfa reka tugende duhite kutumwegera tumutere ubwoba, tumubwire ko agiye gupfa arimbutse kuko yanze ubuyobozi bw'ubupapa. Maze ngo igihe bamuteraga ubwoba, Yohana Wycliffe ni iki kintu yakoze? Ngo igihe yari aryamye ngo yabwiye abantu ngo nimunyegure, maze ngo areguka ku gitanda, arangije ngo yitegereza abantu bari bamukikiye bamuteye ubwoba, avuga aya magambo akomeye cyane. Igihe bari bazi ngo agiye kwisubiraho, mwumva amagambo yavuze. Baramubwiye bati dore ugiye gupfa, emera amakosa yawe maze wicurize imbere yacu ibyo wavuze byose uduharabika. Umugorozi Wycliffe yateze amatwi acecetse, maze asaba umurwaza we kumwegura aho mu gitanda cye. Yahanze amaso ye abo bari bamukikije bahagaze bategereje kumva ijambo ryo kwicuza kwe. Yavuganye ijwi rikomeye ririmo imbaraga ryaragiye kenshi rituma abo bapadiri bahinda umushyitsi ati sindi bupfe ahubwo nzarama kandi nzongera mvuga ibikorwa bibi by'abapadiri. Abo bapadiri baguye mu kantu kandi babura icyo bakora, maze bahita basohoka muri icyo cyumba. Amagambo ya Wycliffe yarasohotse, yakomeje kubaho kugira ngo ashyikirize abaturage b'igihugu cye intwari isumba izindi yo kurwanisha Roma, ariyo Bibiliya, intwaro yatanzwe n'ijuru kugira ngo ibature abantu, ibamurikire kandi ibigishe ubutumwa bwiza. Uyu ni umuntu w'Imana Wycliffe no gushikama kwe. Ariko mu gihe tugiye ku musozo, mu gihe tugiye gusoza igisho cyacu, ndifuza kubasomera andi magambo uyu muntu w'Imana Yohana Wycliffe yavuze akomeye cyane, kandi natwe akwiriye kutubera inkomezi, ndetse tukamenya yuko mu by'ukuri dukeneye guhagararira Imana mu buryo budakebakeba muri kino gihe tugiye kwinjiramo. Yohana Wycliffe rero ijambo ry'Imana hano yo turebye mu gitabo cy'intambara muri kino gihe tugiye kwinjiramo. Yohana Wycliffe rero ijambo ry'Imana hano yo turebye mu gitabo cy'intambara ikomeye, paje 36, yakoze umurimo ahangana n'ubuyobe bw'ubupapa, ariko igikorwa ngo gikomeye yaje kugeraho gikomeye ku iparagrafu ya 2 paje 36. Amaherezo uwo murimo waje kurangira, maze Bibiliya ya mbere isobanuye mu Cyongereza iba irabonetse. Yohana Wycliffe ubundi abavoduwa nubwo bari baragiye bandikira Bibiliya mu buvumo igihe ubupapa bwari buri kuyica, ariko ntabwo bari barageze ku rwego rwo kwandika Bibiliya ishobora gusomwa mu ndimi z'amahanga ngo abantu bose biyumvire ukuri. Wycliffe Imana imukoresheje, ikintu cya mbere yarwaniye ni uko haboneka Bibiliya yashoboraga kumva mu rurimi rw'abenegihugu b'Abongereza, kubera ko Bibiliya mbere yari iri
mu birimi bitumvaga n'abenegihugu, maze umucyo ugakomeza kuzimanganywa. Asohora Bibiliya y'Icyongereza mu rurimi rw'Icyongereza. Baravuze ngo ijambo ry'Imana ryari rifunguriwe igihugu cy'Ubwongereza, amaze gushyikiriza abaturage bo mu Bwongereza umucyo utazigera uzima. Icyo gikorwa cyo kubagezaho Bibiliya cyari intambwe yindi ikomeye yo guca iminyururu y'ubujiji n'ingeso mbi, kubohora no guteza imbere igihugu cye mu buryo butigeze bugerwaho n'intsinzi zikomeye bagiye bageraho ku rugamba. Icyo ni igikorwa gikomeye umuntu w'Imana yakoze igihe yagaragazaga umucyo. Ariko ikindi kintu nababwira ni uko Yohana Wycliffe, nyuma y'uko amaze kwisobanura muri buriya buryo nababwiye, bamusakizaga bashaka kumutera ubwoba, bamukangisha ngo agiye gupfa ngo yihane, akababwira ati sinzapfa ahubwo nzabaho kandi nzongera mvuga ibi by'ubupapa, kandi koko Imana ikaza kumwongerera iminsi. Noneho nyuma nibwo byasoje ubupapa bugiye bwinginga Ubwongereza, bariyunga. Bamaze kwiyunga Ubwongereza ngo kubwo gushaka ko igihugu cyabo gitera imbere, bishingikiriza ku bwami bwa Roma, maze noneho baca amateka akomeye cyane ko igihugu cyabo gitera imbere, bishingikiriza ku bwami bwa Roma, maze noneho baca amateka akomeye cyane yo kwihimura kuri abo bantu bitaga abahakanyi b'abagorozi, amateka yo kubica, iteka ryo kubica bakavaho. Yohana Wycliffe ngo yamagaje mu nkiko eshatu. Izo nkiko zari inkiko z'i Roma, zaciraga abantu bose bavugaga ukuri urwo gupfa, bakicwa, batwitswe cyangwa se bashinyagurirwa. Igihe Wycliffe noneho yahamagarwaga, mwumva amagambo yavuze kandi mutekereze imbaraga yakoreshaga aba bantu b'Imana. Paje 37 paragrafu yaho ya kabiri baravuze ngo nyamara ntabwo Wycliffe yagamburuye, ntabwo yashoboraga kwiyoberanya. Icyampa Imana ikampa imbaraga, icyampa tugatangira gusaba imbaraga irengeje urupfu imbaraga. Inyigisho ze ashize amanga, maze avuguruza ibirego by'abamurenganyaga. Yageze aho areka kwizirikana, yibagirwa icyo ari cyo, naho yari ari, maze ashyira abamuteza amatwi imbere y'urukiko rw'Imana, bityo uburiganya n'uburyarya bwabo bishyira ku munzani w'ukuri guhoraho. Imbaraga ya Mwuka Muziranenge yumvikanye muri icyo cyumba. Umwuka uturutse ku Mana wagendereye abari bateze amatwi, basaga n'abadafite imbaraga ibabashisha kuva aho hantu. Amagambo y'umugorozi yari ameze nk'umwambi urashwe n'Imana, yahuranije imitima yabo. Ikirego cy'ubuyobe bari bamushyizeho yacyerekeje kuri bo afite imbaraga itsinda imitima. Yababajije impamvu bahangara gukwirakwiza ibinyoma byabo, bagambira inyungu, maze bakagurisha ubuntu bw'Imana. Yasoje agira ati, mutekereza ko murwanya nde? Bo afite imbaraga itsinda imitima. Yababajije impamvu bahangara gukwirakwiza ibinyoma byabo, bagambira inyungu, maze bakagurisha ubuntu bw'Imana. Yasoje agira ati, mutekereza ko murwanya nde? Ese ni umusaza nkanjye uri ku munwa w'imva? Reka da, ahubwo murarwana n'ukuri. Ukuri kubarusha imbaraga kandi kuzabatsinda. Amaze kuvuga ibyo, yasohotse mu rukiko, maze ntihagira umuntu n'umwe mu banzi be utinyuka kumuhagarika. Ubu Imana iradusaba guhagarara ukuri mu buryo budasanzwe. Imana iradusaba kwemera guhara amagara yacu. Imana iradusaba kwiyibagirwa nk'uko uyu muntu w'Imana ngo yahagaze muri icyo cyumba, abanzi bamushinyikiye ngo yibagirwa n'ahantu ari, arangije yerereza ukuri atitaye ku ngaruka zose ziri buze kuba. Kandi icyo cyumba ijuru ryaramumanukiye, maze rihinguranya imitima y'izo nkozi z'ibibi, kandi ziratsindwa. Niyo yahagurukirwa n'abami n'abayobozi b'ibihugu bose, uwo muntu ntashobora kuvaho umurimo utari warangira. Kandi amaraso y'umuntu w'Imana ntago ari amaraso ameneka nk'amaraso y'ikigoryi. Ndagira mbabwire yuko niyo Imana ibyemeye, nuko ibibona ko ayo maraso ari imbuto ibibwe kandi izera imbuto nyinshi. Rero reka mbabwire amagambo turi gusoza kuri paje za nyuma. Hari ikintu gikomeye cyane ngira ngo mbabwire rwose, kandi kigaragaza ko uyu yari umuntu w'Imana kandi ko yari ashikamye. Yavuze amagambo akomeye cyane igihe yarimo mu by'ukuri yiregura
ku ipaji ya 38 paragraphe ya nyuma yaravuze ngo Wycliffe yari yiteguye rwose ko ubuzima bwe muri buhinganwe no kuba indahemuka kwe. Umwami papa n'abepiskopi bose bari bifatanyirije hamwe. Ku 8 paragraphe ya nyuma yaravuze ngo Wycliffe yari yiteguye rwose ko ubuzima bwe muri buhinganwe no kuba indahemuka kwe. Umwami papa n'abepiskopi bose bari bifatanyirije hamwe kumuhitana, kandi byagaragara ko hasigaye amezi make gusa akicwa, ariko ubutwari bwe ntibwacogoye. Tuti muvandimwe, tekereza nawe abaperezida bose bo ku isi baguhagurukiye, kandi ibi bintu nibyo bigiye kubaho, kuko isi igiye guhurira mu kintu kimwe kizaba gifite imbaraga irenze y'abantu bashobora gutekereza. Tekereza niba umusirikare ubungu bashobora gufata imbunda ugahita kutitira, tekereza iteka ryaciwe na perezida, iteka rigacirwa n'abaperezida bose barihuriyeho, maze abasirikari bose bakaza bakakugota. Ndagira mbabwire ko ubu dukeneye imbaraga irenze imbaraga y'amagambo, kandi n'imbaraga igomba guturuka mu mibereho yahindutse mu buryo bumaramaje. Higeze agambura, yaravuze ati kuki muvuga ibyo gushakira kure? Bwiriza ubutumwa bwa Kristo abakuru mu by'idini bishyira hejuru, bityo abarenganirizwa ibyo ntimuzabaho. Mwebwe yaragateka mbabwire, niba mwebwe mushaka abantu barenganywa, nimwibwiririza ukuri mu kubwira abo bantu bishyira hejuru, murahita kubona uburyo abantu babarenganya. Arangije ababwira ngo mbese nkwiriye kubaho ncecetse ntibikabeho, ikigomba kumbaho cyose ndagitegereje. Ikigomba kumbaho cyose ndagitegereje. Paragraphe ya nyuma ku ipaji ya 39 bakomeje bavuga ngo Wycliffe yabaye umwe mu bagorozi bakomeye ku byerekeranye n'ubwenge, mu bitekerezo bitunganye, mu gushikama, mu kuri ndetse no mu bushizi bw'amanga, mu kurwanira ukuri. Bake cyane mu bagorozi bakurikiyeho nibo babashije kugera ku rugero rwe. Gushikama, mu kuri ndetse no mu bushizi bw'amanga, mu kurwanira ukuri. Bake cyane mu bagorozi bakurikiyeho nibo babashije kugera ku rugero rwe. Uyu muntu bita Wycliffe yari umuntu w'Imana, kandi ndakwinginga nshuti yanjye, ubwo twiza iki cyigisho cy'umugorozi bita Wycliffe, inyenyeri y'ubugorozi, inyenyeri yo mu museke y'ubugorozi, uyu muntu wabimburiye ubugorozi bwose, uyu muntu yashyizeho urufatiro rwa Bibiliya, uyu muntu yereka abantu ko Kristo ari umuhuza n'Imana, uyu muntu ashimangira amategeko y'Imana, uyu muntu agamburuza abirasi n'ubutware ubupapa bwihaye bw'ikirenga, nyamara arizo nkozi zisiribanga amategeko y'Imana zikarenganya bera bisumba byose. Ibyo bintu byose Wycliffe yarabigaragaje adafite gutinya na gatoya, kandi Wycliffe Imana yaramuhagarariye, maze Wycliffe asoza umurimo we ahagarariye Imana. Rero reka dusoreze kuri aya magambo, ngira ngo muri iyi minsi abantu benshi cyane bavuga ko bakunda Imana, abantu benshi cyane babihamisha amagambo yabo, ariko nshuti muvandimwe, niba utari gufata ibihe byo gusenga muri iyi minsi, ndakwinginze cyane, kandi binkubwira nanjye ni icyifuzo kindi mu mutima, uko ndi kubikubwira urutoki ngutunga ngewe izindeba ni nyinshi cyane, kandi ndajya nkubwire yuko ibi bintu ntabwo ndi kubivuga ari ibintu byo gutera waraza, ahubwo nubwo nanjye nshobora kugaragara nk'umunyantege, ndi kwifuza imbaraga zirenze izo mfite ubu, kandi nanjye ibi bintu iyo mbitekereje mbona yuko dukeneye umwiteguro urenze uwo dufite ubu. Wa wundi ari na White yavuze ngo abantu benshi bahinyura batazapfa bagezeho. Abantu benshi cyane bagiye kuzava mu bintu by'Imana, kandi abo bantu baramwa ari abantu b'Imana. Abantu benshi cyane bazagambura bihakana ukuri, kubera ko abantu babaye abanenganenzi igihe kirekire, bibwiye ko ibintu bidutegereje ari ibintu byoroshye. Ariko nshuti muvandimwe, bibwiye ko ibintu bidutegereje ari ibintu byoroshye, ariko nshuti muvandimwe, ndajya nkubwire ko isi iri kwiga impfu. Abanzi b'umusaraba bari gutegura ibitero bazagaba ku bwoko bw'Imana mu buryo budasanzwe. Ubu abantu b'Imana bo barasabwa kuba bomatanye n'Imana mu buryo budasanzwe. Barasabwa kugera ku rwego rw'uko bagomba kwiyibagirwa, kugeza ubwo umuntu azajya ahamagarwa ahantu akaba ahagaze aho hantu mu by'ukuri atari kwirirwa yitekerezaho kubiza kumubaho, nk'uko uyu muntu w'Imana Wycliffe yari ameze muri icyo cyumba cy'abantu bari bamwasamiye benda kumurya.
ikintu yarahanze amaso gusa ko ari ukuri kw'ijambo ry'Imana, iby'ububabare bw'umubiri ibintu yari yabyibagiwe. Imana ibanure kandi arihagararira, ariko mu gihe yihagararaga turabona itsinda ry'abandi bantu bagambuye, nk'uko no muri iyi minsi bigiye kuba kuri benshi bameze nka Petero, kandi bavuga ko bazahamya Yesu Kristo ngo bashize amanga. Babuze amagambo ku ipaje ya 70 paragrafe yaho ya nyuma baravuze ngo kubera gushaka gukomeza ubutegetsi bwabo, abo n'Abongereza bishingikirije gushyigikirwa na Roma, ntabwo abami b'Ubwongereza batindiganyije kwicisha abagorozi. Byabaye ubwa mbere mu mateka y'Ubwongereza maze itegeko ryo gutwikira abantu ku mpamvu rishyirwaho. Abayobotse ubutumwa bwiza, abitwaga bahowe ibyo bagendaga basimburana, abarwaniraga ukuri, abaciwe n'abitwaga bahingwaga nk'abanzi b'itorero n'abagambanyi b'ibihugu, bakomeje kujya babwiririza ahantu hihishe, bakabona ko kwikinga mu nzu zoroheje z'abakene ari byo byiza, kandi akenshi bihishaga mu buvumo no mu bihanamanga. Noneho mwumva ikindi kintu cyabaye. Aba 16 natwe icyo kirego nicyo tuzashinjwa ko ngo turi abantu bangiritse, abanzi b'itorero, abanzi b'igihugu, abantu batifuriza isi cyiza. Niyo mpamvu iri teka rigiye kongera gucibwa, kandi ubu isi yose iri kwitegura gukora ibyo bintu. Isi yose iri kwihuriza mu kintu cyitwa impuzamadini zishyigikiwe na leta, kandi icyo kintu ijambo ry'Imana nk'uko tubona mu byashu cya 13 bitwereka ku murongo wa 15 bitwereka yuko bizasoza iyo mpuzamadini ishyigikiwe na leta, igishushanyo cy'inyamaswa kirenganyije abera kikamena amaraso y'abatari mu rubanza, abantu b'Imana. Ndararikira umuntu wese wumva iki cyigisho kugira ngo Imana imufashe cyane atizishyiraho urubanza ngo mu by'ukuri amena amaraso y'ubwoko bw'Imana abitewe n'ubujiji. Imana izemera kumurikira abatuye isi kugira ngo bave mu binyoma bya Babuloni. Ariko kandi umuntu wese utazafata ukuri akomeje maze gasohoke muri ibyo binyoma azisanga mu mubare w'abarwanya Imana, kandi azaba ari mu ruhande rw'abazacirwaho iteka. Ku iparagrafe ya nyuma baravuze ngo kuri no paragrafe nendi gusoma ngo nubwo akarengane kari gafite ubukana bukabije, mu myaka myinshi hakomeje kubaho uburyo butuje burimo kwihangana n'umurava bwo guhakana ukwangirika k'ukwizera mu by'idini kwariho muri icyo gihe. Abakristo bo muri icyo gihe cya mbere bari bazi ukuri kw'igice, nyamara bari barize gukunda no kumvira ijambo ry'Imana. Ariko ku magambo ajya gusoza baravuze ngo n'iby'ukuri ko hari abantu ibihumbi byinshi baterwaga ubwoba n'uburakari bukaze bwabatotezaga, maze bagurana ukwizera kwabo umudendezo, bityo basohoka muri gereza bari bafungiwemo bambaye imyambaro yo kwihana, bajya gutakari bukaze bwabatotezaga, maze bagurana ukwizera kwabo umudendezo, bityo basohoka muri gereza bari bafungiwemo bambaye imyambaro yo kwihana, bajya gutangaza kwisubiraho kwabo. Kugeza iyi saha nta muntu ushobora kureba uburyo azisubiraho, nta n'umuntu ushobora kubona ipica yabyo. Ariko umuntu wese utari gusenga muri iyi minsi ngo yihane icyaha cyose, umuntu wese utari kwihana amaramaje, umuntu wese utari gusaba Imana muri iyi minsi ngo iby'isi byorohe mu mibereho ye abifate nk'umfasha amazi, umuntu wese utari guhereza ijambo ry'Imana agaciro mu mutima we kukarutisha ikindi kintu cyose cyamuzanira inyungu kuri iyi si, ndamuhamiriza neza yuko azambara uyu mwambaro agenda avuga n'ijwi rirenga, yihane ku bupapa, avuga ati mbasabye imbabazi, nagiye mu bintu ntarinzi, sinarinzi. Azazisaba yumva atabona. Nababwiye ngo nta muntu uzemera ko bamuca igihanga hejuru y'ukuri, atarigeze ahagarara uko kuri hejuru y'akazi. Niba akazi katari kumuvusha amaraso, niba kuvugisha ukuri ahantu mu kintu icyo ari cyo cyose bitari gutuma acibwa igihanga, ibyo bintu bikamunanira kubera kwitinyira ko akazi ari bukabure cyangwa se kwanga kwiteranya, ntabwo umuntu ashobora kumpamiriza ubu, uretse ko dushobora no kubiganira ntabyemere, ariko azanabyemera yabyemera
byanga bikunda ntabwo uwo muntu ashobora guhamya ukuntu azacibwa igihanga hejuru y'ukuri mu gihe atigeze ahamya uko kuri hejuru y'akazi. hari abantu ngo bagiye bambaye imyambaro yo kwihana batangaza kwisubiraho kwabo. Ikomeye paje ya 116 125 mu cyo kivuga ngo umubuheru kavuga iki? Haratubwira ngo paragrafu ya nyuma, ubwo umugabo uteye ubwoba uzaba wegereje. Inteko nini y'abantu bavuga ubwabo ko bizeraga ubutumwa bwa marayika wa gatatu, nyamara bakaba batarejejwe binyuze mu kumvira uko kuri, bazava ku kejo maze bifatanye n'abarwanya ubwo butumwa. Mbese ubutumwa bwa marayika wa gatatu ni ubuhe? Harimo ubutumwa buvuga iby'amategeko, amategeko 10 y'Imana, ahamagara abantu kutaramya amaso n'igishushanyo cyayo, kudasenga ku munsi w'igihimbano w'icyumweru. Kandi muri ayo mategeko harimo n'amategeko y'ubuzima, kuko amategeko y'ubuzima temperance niko kuboko kw'iburyo kwa marayika wa gatatu, umuja w'Imana yarabivuze. Kandi ubutumwa bwa marayika wa gatatu harimo ubutumwa bwiza, ubutumwa bwo kwera no kubabarirwa ibyaha. Kandi ubwo butumwa abantu, ijambo ry'Imana riravuze ngo inteko nini y'abantu bavugaga ko babwizera, nyamara binyuze mu kumvira ukuri bazava ku kejo maze bifatanya n'abarwanya ubwo butumwa. Barakomeje bavuga ngo ubwo bazifatanya n'ab'isi kandi bagahuza nabo imigambi, bazaba babona ibintu kimwe, maze ubwo ikigeragezo kizabageraho. Ubu ngubu turi muri iki gihe umugabo uteye ubwoba uregereje, ntabwo wari wagerwaho, kuko uyu mugabo uteye ubwoba uri kuvugwa ni ikigeragezo giheruka, ni itegeko ry'icyumweru n'agahato karyo. Ariko ngo mbere y'uko iryo tegeko ry'icyumweru ribaho riri gutegurwa, inteko nini y'abantu bavugaga ubwabo ko bizera ubutumwa, ariko bakaba batarigeze bemera kwezwa n'ubwo butumwa ngo babugenderemo neza bwose, batagiye bafata gutya ibindi babireka, bazaba bari kuva ku kejo. Ubu turi mu gihe cy'uko abantu benshi bari kuva ku kejo, maze ubwo ikigeragezo giheruka kizabagera, ubwo itegeko ry'icyumweru n'ibitangazwa, bazaba biteguye guhitamo ikiboroheye aricyo uruhande rurimo benshi, bari kuva ku kejo. Maze ubwo ikigeragezo giheruka kizabagera, ubwo itegeko ry'icyumweru n'ibitangazwa, bazaba biteguye guhitamo ikiboroheye aricyo uruhande rurimo benshi, bazabaruka ku cyumweru. Abantu bafite impano ndetse bazi kuvuga neza, bahoze bishimira ukuri, bazakoresha izo mpano zabo mu gushuka no kuyobya abantu benshi. Ndagira mbabwire ko abantu benshi cyane bazambara amakanzu bihane, batangaze ko bihannye, ukwishuka no bisubireho ku bintu bakoze. Amagambo asoza ngiye kubabwira ni amagambo agaragaza urwango Roma yanga abantu b'Imana, ni amagambo agaragaza urwango Roma ibitse. Ubwashize nabasomeye amagambo ku ipaji ya 102 mu cyo kivuga ngo intego z'ubupapa, uburyo ubupapa buri ngo bwikirisha gusaba imbabazi. Nababwiye ukuntu ejo muri Papa Francis yasabye imbabazi leta y'u Rwanda ku ruhare yagize muri jenoside y'u Rwanda, asaba imbabazi ku bawaridensi, bano bawaridensi twize mu minsi yashize. Abantu benshi cyane baravuga bati ibyo bintu wenda ni ibintu by'abadive, ubwo ni ibintu wenda byo guharabika. Ariko wowe uzagende ubikurikirane neza. Mu minsi yashize nibwo Papa Francis yisabiye imbabazi ku bakristo ubupapa bwishe b'abawaridensi. Ariko mu ntambara ikomeye paje 102 baravuze ngo bwitwikiriza umwambaro wo gusaba imbabazi, ngo ariko ubwo bupapa ubuprotestanti bwiteguye gupfukamira ngo ntibujya buhinduka, ngo bumeze nk'uruvu. Ndajya mubwire ko ubupapa bwanga ukuri kandi ntibuzigera bugukunda. Ubupapa bwanga abantu bahagararira ukuri kandi ntibuzigera bubakunda. Ubupapa ibi niyo mpamvu buzasoza bwongeye gukora ibikorwa byo kurenganya bera bisu. Niyo mpamvu nidusoma aya magambo aragutangaza. Uyu muntu w'Imana ngo Wycliffe yazengereje ubupapa, ahakana inyigisho z'ibinyoma zabo. Ubugorozi burakongezwa mu Bwongereza ndetse bugera no mu bindi bihugu by'i Burayi, kugeza ubwo uyu muntu w'Imana yaje kuvamo umwuka. Reka nsoma aya magambo uburyo byaje gusoza uyu muntu w'Imana uburyo byaje kurangira. Baravuze ku ipaje ya 138 paragrafe ya nyuma, baravuze ngo
nta gihe na kimwe Wycliffe yashatse kwirwanira, ahubwo Uhoraho yagiye amubera umurinzi. Kandi ubwo abanzi be bumvaga bamushyikiriye rwose, ukuboko k'Uwiteka kwarabamukijije. Umunsi umwe ubwo yari mu rusengero rwaho yayoboraga i Rutawofu, agiye gutanga igaburo ryera, nibwo yaguye ikinya aragagara, ahita akashiramo umwuka. Imana ntabwo yigeze yemera ko agwa mu maboko y'abanzi be, yagiye bamera ko agwa mu maboko y'abanzi be, yagiye bamukiza igihe kirekire. Maze Imana ibonye umurimo wa Wycliffe ugeze ku iherezo, ibonye yuko ibyo yagombaga gukora bigezeho, Imana iravuga iti, ikibi cyawe uracyushije, genda wiruhukire, genda wisinzirire, maze ikibi cyawe nzahagurutsa abandi bagisubukure. Maze ngo igihe ubwami bwa Roma, igihe ubupapa bwabonaga uwo muntu w'Imana apfuye, mwumva umujinya abantu bagirira abantu b'Imana. Ku iparagrafe iheruka, ku ipaji ya 71, paragarafe ya nyuma, baravuze ngo abayoboke ba papa bari barananiwe kugenza Wycliffe uko bashaka igihe yari akiriho, bityo urwango rwabo ntirwashoboraga kunyurwa igihe cyose umubiri we uruhukiye mu gituro. Kubw'iteka ryakiriwe mu nama y'abepiskopi yabereye i Constance nyuma y'imyaka isaga 40, Wycliffe apfuye, hemejwe ko amagufa yakurwa mu gituro agatwikirwa ku karubanda. Hemejwe ko amagufa yakurwa mu gituro agatwikirwa ku karubanda, maze ivu ryayo rikajugunywa mu kagezi kari hafi aho. Hari umwanditsi wa kera wavuze ati, ako kagezi kajyanye iryo vu mu mugezi witwa Avoni, nawo urijyana muri Saveni. Saveni nayo irijyana mu nyanja ifunganye, nyuma rigera mu nyanja ngari. Bityo none iryo vu ry'amagufa ya Wycliffe riba ikimenyetso cy'amahame ye yakwirakwiriye ku isi yose muri iki gihe. Abo banzi be ntibashoboraga bihagije, ntibasobanukiye bihagije n'ubusobanuro bw'igikorwa cy'ubugome bakoze. Aba bantu bari bafite ubugome bukomeye cyane, kugeza n'ubwo hashize imyaka 40 bibutse uwo muntu wagaragaje ibinyoma byabo, isi yose akayikura mu mwijima yari bari bamaze kuyashyiramo. Maze abo bantu uburakari bwabo bukomeza no kurakarira umurambo uri mu gitaka, ngo baramuza no kurakarira umurambo uri mu gitaka, ngo baramuvumbura mu gitaka, bamukura mu gituro, baramutwika kugira ngo byibura bumve uburakari bw'uwo muntu w'Imana busa n'ubugabanutse muri bo. Ngareke ikintu bakoze, ngo bakoze ikintu kimeze nk'ikintu umuntu bita Pilato yigeze avuga, umutambyi bita Kayafa muri Yohana 11, aho yavuze ati, rero mu by'ukuri birakwiriye igihe bazanaga Yesu Kristo bari kuvuga uburyo yazuye Lazaro, maze bakavuga bati uyu muntu akomeza gukora ibitangaza, ubwami bwa Roma buzadutera buze bukureho ubwami bwacu. Maze Kayafa umutambyi mukuru avuga ati, rero birakwiriye ko umuntu umwe apfa mu cyimbo cya benshi, aho kugira ngo abantu benshi bapfe, birakwiriye ko umuntu umwe yapfa mu cyimbo cyabo. Ibyo bintu yabivuze atazi icyo avuze, avuga yuko mu by'ukuri Kristo akwiriye gupfa kugira ngo benshi bapfe, ariko ibintu yaravuze bwari ubuhanuzi, kuko n'ubundi Yesu Kristo natwe mu buryo budasanzwe, kandi umwanzi ntabwo yari yishimiye ko icyo gitambuka, ariko Imana yagomeje kuduhagarikira. Kandi ndasaba Imana ngo aba bantu uko twabanye hano turi ku iki cyigisho, nkuko twabonye ko aya mateka Imana ikwiriye kuduhishurira ibintu byenda kubaho, maze ibyo bintu nabyo bikadutera gushaka umwiteguro utarimo kujenjeka. Ndeka mbinginge inshuti bavandimwe kugira ngo Imana iduhe umwiteguro mu mitima yacu, Imana iduhe kumaramaza, Imana iduhe gukunda ukuri kwayo kurusha ikindi kintu cyose kiri kuri iyi si. Imana idushyiremo umutima wo kwiyibagirwa mu gihe ijambo ry'Imana rishaka gusiribangwa, ariko tukarirengera. Imana iduteremo uwo mutima, kuko ntituwuvukana, ariko Imana iwurema mu bantu. Iyo dushyizeho ubushake bwacu binyuze mu muhati wacu n'ubuntu bw'Imana, iyo kamere tutavukana, Imana ishobora kuyirema muri twe, tugahagarara mu mwanya nk'abantu b'Imana.